natwe ba umoniye b'urubyiruko wa Nyundo n'uwa Kigali twifuje kubasangiza bimwe mu byafasha n'ubundi urubyiruko nibyo mwasobanukirwa bimwe na bimwe n'ubutumwa mufite nibyo rero tugiye kubabwiraho na John iminota mike dufite insanganyamatsiko igira iti inkomoko ya Kiliziya n'uruhare rw'urubyiruko mu butumwa bwa Kiliziya uruhare rw'urubyiruko mu butumwa bwa Kiliziya ni ngombwa kugira uruhare mu byo wumva Kiliziya rero abenshi rero abakristo n'abataribo bavuga Kiliziya nkaho ari ikintu tudafite aho duhuriye nacyo Kiliziya rero bakavuga ko ngo ikwiriye kuduha ibi cyangwa biriya bitewe n'ibyiyumviro by'abantu bityo rero ni ngombwa ko tubabwira Kiliziya incamake Kiliziya ni iki ikomoka hehe tugomba kuyijyamo kubera iki yashinzwe nande ubuyobozi bwayo buteye bute bwaturutse mbese ubundi nibyo ngibyo rero iyo tuvuze Kiliziya twumva nde iyo tuvuze Kiliziya tuvuga ko Kiliziya iva he igarukira hehe mbese haba mu nyigisho zayo haba mu butumwa bwayo n'ibikorwa byayo Kiliziya igarukira hehe ni ngombwa rero ko mwarubyiruko mwe mujya mu bikorwa bya Kiliziya muyibamo muyizi niki bategerejeho ariko muzi naho ikomoka tugiye kugerageza kubabwira rero mu magambo make Kiliziya byari byo iyariyo kandi murabizi muri gategese mu mwarayize ubutumwa bwayo ndetse n'inshingano zayo tugiye kubabwira muri make Kiliziya murabizi ko ni umuryango w'Imana mu bantu icyo si cyambere umuryango w'Imana mu bantu duhereye kuri gatigisimu idutegura amasakramentu ibyo birimo idutegura amasakramentu yibanze Kiliziya ni imbaga y'Imana n'umuryango w'abemera Yesu Kristo n'abemera Yesu Kristo bose Yesu ahuriza mu rukundo rwa Roho Mutagatifu akabayobora ku Mana Data ibyo ni inyigisho abize amasakramentu twize rwose ni ukuvuga ko rero bajene Kiliziya ishora imizi mu iyobera ry'ubutatu butagatifu iyobera ry'ubutatu butagatifu Kiliziya ni iyobera ishingiye ku iyobera rukumbi ry'Imana ihamagariwe rero kubeshwaho n'ubumwe bw'Imana ubwayo Kiliziya ni umuryango w'Imana washinzwe na Yesu Kristo jambo w'Imana wigize umuntu Kristo Yesu akuzwe ngiyo Kiliziya ngiye kubereka rero mu byanditswe bitagatifu kuva mu ntangiriro tugenda twihuta kugeza no mu isezerano rishya uburyo Yesu Imana ubwayo yagitegura umuryango wayo iwuha amategeko n'amabwiriza ndetse iwuha n'ubuyobozi kugeza mu isezerano rishya ni ibihe bitanu rero bikomeye tuzi byerekana aho Kiliziya ikomoka n'uwayishinze n'abayishinzwe ubu ngubu ni ibihe bitanu igihe cya mbere kitwereka ko Kiliziya yashinzwe n'Imana na Yesu Kristo mbere na mbere mu igihe cya mbere ni iyobera ry'ukwigira umuntu kwa jambo Yesu Kristo umwana w'Imana yemeye kwigira umuntu avukira i Betelehemu kugira ngo muri we huzuzwe isezerano ry'Imana yagiranye na Aburahamu ko izamugira umuryango munini aho ni mu gitabo rwose kintuza cy'intangiriro birimo gitabo cy'intangiriro umutwe wa 12 umurongo wa 2 na 15 umurongo wa 5 kugeza kwa 6 umuryango munini umuryango kandi mu bisobanuro bya Kiliziya twabonye ko ngo ni umuryango w'Imana umuryango muri Yesu Kristo rero umucunguzi wari warasezeranwe niho Imana ikoranyiriza abantu bo mu mahanga yose ngo bareme umuryango wayo kubw'isezerano rishya kandi rizahora witeka wari waragenuwe ndetse uwo muryango wari waragenuwe n'umuryango wa Isiraheli kwa Yeremiya tubibonayo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe wa 31 umurongo wa 31 kugeza kwa 34 tubona mishusho ya Kiliziya ku buryo butari direct
ko byavugwaga no kwa Izayi birahari. Icyo ni igihe cya mbere rero kitwereka ukwigira umuntu kwa jambo. Icyo ni igihe cya mbere kitwereka intangiriro za Kiliziya. Imana itangira gufonda cyangwa kurema Kiliziya, gushinga Kiliziya. Igihe cya kabiri nacyo gikomeye ni igihe cy'itorwa ry'intumwa. Igihe cy'itorwa ry'intumwa Yesu yateguye ishingwa rya Kiliziya igihe atoya abigishwa be ahereye ku bavandimwe Simoni na Andreya bene Yonasi nanone na Yakobo na Yohani aribo bene Zebedeye. Yababwiye ngo iki ni ivanjiro kwa Matayo, nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Ibi nabyo bitwereka ko Yesu Kristo atangiye kugenda atanga ubutumwa. Agiye gutangira atanga ubutumwa. Twatangiye twumva umuryango munini, none Yesu atangiye gutoramo bamwe ngo bazabe abarobyi b'abandi. Ni ukugenda rero aspecificia ubuyobozi aratangiye nyine bwa Kiliziya. Nzabagira abarobyi b'abantu. Ibyo biri mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 4:19. Muri abo bigishwa kandi ngo Yesu yatoyemo n'abandi 12 abita iki intumwa. Ibyo murabizi ni ivanjiri ya Luka umutwe wa 6:13. Ni ukuvuga ko rero abo yateganyaga kohereza mu butumwa ngo bamamaze inkuru nziza abiyabise intumwa nabo ngabo intumwa ze. Ubuyobozi twabwumvisha bwa Kiliziya ukuntu butangiye kugenda afata abakeye bake. Iyo ni ingingo ya kabiri. Igihe cya kabiri gikomeye, itora Yesu atora intumwa. Igihe cya kabiri kitwereka ukuntu Kiliziya yagiye itangira, yari iri mu mugambi w'Imana kuva na kera na kare. Mwumve noneho ikindi gikomeye. Igihe cya gatatu nacyo gikomeye kitwereka ishingwa rya Kiliziya. Igihe cya gatatu iyimikwa rya Petero intumwa. Noneho nkubwiye ko wari Yesu, noneho nkubwiye ko uru rutare, kandi kuri urwo rutare nzobakaho Kiliziya yanjye, n'ububasha bwo mu ikuzimu ntibuzayitsinda. Ivanjiri ya Matayo 16:18. Mwarubyiruko mwe, muri aya magambo namwe murumva ko Yesu yerekana ko Kiliziya igomba kugira icyerekezo gishingiye ku buyobozi bwa Petero intumwa. Kristo Yesu akuzwe. Mwabyumvishe, noneho tubonye umuyobozi mukuru Petero intumwa. Ubuyobozi nicyo gituma rero n'ubu ngubu Kiliziya yubakiye kuri ubwo bubasha Yesu yahaye Petero n'izindi ntumwa, bukagaragarira kuri ubu ngubu muri papa nk'umusimbura wa Petero n'abepiskopi nk'abazungura b'intumwa. Kristo Yesu akuzwe. Urumva ko aho ngaho biri kujyamo noneho Kiliziya inkomoko yayo, abasimbura b'intumwa, abepiskopi bacu. Icyo ni igice cya gatatu turangije cyerekana ukuntu Yesu yagiye akora Kiliziya ayiha strictire ifite ubu ngubu. Igihe cya kane iyobera rya Pasika. Kuwa kane mutagatifu Yesu yaremye ahe masakramento twagiye. Abajene yamaye nka data inzara imeze fo. Abajene ariko muvuge nk'abasore. Abajene. Amena. Birinjiro byanje ni kumana we. Birinjiro byanje ni kumana rero. Danje ni kumana. C'est très bien. Kwa kane mutagatifu Yesu aremye ahe masakramento twagiye. Do Kigali twagiye. Yaremye Ukaristiya, nibyo sibyo? C'est très bien. Irindi sakramento Yesu aremye kuwa kane ni irihe? Ubusaseridoti. Très bien. Wa kane mutagatifu. Ayo masakramento abiri ni impanga. Murabizi murukumva aho Kiliziya ishingiye, nibyo turi kuvuga. Kiliziya inkomoko ya Kiliziya nibyo ishingiyeho. Ibyo ngibyo tubisanga mu ibaruwa
yaruka umutwe wa 22 umurongo wa 19 n'uwa 20 nibyo nimwakire murye nimwakire mu ibimuje mubikora bibiki urwibutso rwanje ibyo nibyo naho kwa gatanu mutagatifu igitambo cyo kumusaraba kiba indunduro yiremwa rya kiriziya kuko kiriziya yavutse mu iyobera ry'urubavurwe rwavuyemo rwahinguranyijwe icumu hakavamo iki amaraso n'iki bishushanya iki amasakara menu adukiza Kristo heza kuzwe yego ni kwa Yohani 19:34 kiriziya naho ngahishingiye ishingiye kuri ukaristiya dutura igitambo nta ukaristiya nta busasaridote Kristo heza kuzwe ye icyo ni ikindi igice cya kane igice cya gatanu igihe cya gatanu kitwereka aho kirizishingiye aho kirizishingiye ni umunsi mukuru wa Pentecoste niyo ngiye no kurangirizaho rwose kuri Pentecoste kiriziya yahawe ububasha n'ubutumwa bwo gusohoka ikugurura amarembo ikagera no ku banyamahanga natwe turimo ngo bagende bamamaze hose dore nahawe ububasha bwose mu ijuru no ku isi ngaho nimugende mwigishe amahanga yose abazemera muzaba batize ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu abatazemera bazacibwa ngubwo ubutumwa bwa kiriziya rero natwe turimo twamamaza ubwo butumwa tubikesha imbaraga za Roho Mutagatifu turonka Roho Mutagatifu wasendereye wamanukiye mu mitima y'intumwa zikamwuzura zikajya kuvuga ibya Yesu zishize amanga Kristo yeza kuzwe ibyo tubisanga rero mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa numutwa wa kabiri umurongo wa mbere kugera kuwa 13 ntago ndajya muri details zo kuvuga ngo uko bamamaza ubutumwa icyo naringamije kwa kugira ngo turebe kiriziya n'abantu bayihimbye cyangwa se yari iri mu mugambi w'Imana turabirebye rero ukuntu bitondetse duhereye mu gitabo cy'intangiriro nuko umuntu atabigiyemo cyane buriya n'ibindi wabishyiramo ariko ibi birahagije kandi birumvikanisha inkomoko ya kiriziya naho ishingiye kuri Petero ku bubasha yahawe n'ubutumwa yahawe na Yesu Kristo nibyo mu ncamake navuga omoniye wa Kigali Tadeyo agiye kutubwira niba nta bibazo murabaza niba muranabibaza ntacyo muratubariza hamwe ye nibitekerezo n'ibyifuzo agiye kutubwira uruhare rw'urubyiruko rw'abajene muri iyo kiriziya tumaze kumva kiriziya ibakeneye hiki mwabajene mwe agiye kuza abitubwire mu ncamake nabyo kuko abirambuye byose byamara igihe kirekire murakoze rero kuntega amatwi dutega amatwi na padiri omoniye wa Kigali murakoze